Nkuko mubibona rero aha ni mu rugo. Njye nyibisanzwe nkaba nkunda kwibyukira bitinze. Ubwo nkaba ndi muri babandi bajyamera nyine tunamwe murabizi. Gusa papa we siko bimeze. Kuko igihe mba njyamye, papa waba yabyutse karari gusoma ibitabo. Ngira ngo namwe murabibona. Ubu turi saa yine n'igice. Nkuko mubibona rero ibitotsi biracyari kunkoresha. Fashe breakfast. Kugira ngo nice umwako kuko maze kumenya ko isi atari shyashya. Nkuko mubibona rero papa yari yaramaze kunyihanganira kuko yari yabyaye umwana udasanzwe. Gusa kuri ino shuro siko byagenze kuko ibitotsi byatumye nkora ibidakwiye. Mureke dutangire. Akira jya kujugunya turashize none niko sha ntabwo wumva jya kujugunya kandi iki kintu wabona nkinyujije mishye turashize none ubu sutangiye kwiriza ibiki agashyikamwe nk'ukubise takajya kujugunya erega nimundakarire nubwo nakubise papa agashyi nabwo gatoya ibyo byose nabitewe n'ibitotsi jya kujugunya akurabize reka nkongeze n'undi wenda mu matwi yarawe zakumva papa ni wowe mbabarira rwose ntabwo nari namenye ko ari wowe umaze guhaga umwijuto ni wose kimaze kurya kikabyimba kikirirwa kiryamye mu buriri gihenye none gitangiye kujya kinyita kabuhinja akana kari munsi yacyo kandi sha iyo mico utangiye kuzana ntabwo ari mwiza ntabwo ngende kuyikunda ibindi byose ndabyihanganira ariko rura rushyigwa ntabwo rwose rura rushinge ntabwo nakwihanganira uretse duhurire hanze Sinicyo umwana wanje Yesu we